ko twavuganye ko duhurira mu kizu kitaruzu ahangahe niho twavuganye se iyo duhurira muri icyo kizu bakaniga bakandwigiriza nibyo byari kuba byiza gafata boro zawe ntuzazumbwira ati wayabuze cyangwa bayakwibye ye nifite agashinga kanjye kwita ngo igare ibyo mpanga simbizi ibyo mpanga subwo ngubwo nimba nshaka kujya kwibetingira niyo bandyarira nare bituzasubira nari bikinwanya ikipe yanjye ikubeye gatatu Bayeri na Arsenal ngiye kuzishetera gasheta 500 indi note ya 3 ariko se man ibintu ubusheta ntabwo bizakwibisha ntabwo bizanyibisha ninsheta 500 nkarya 3 surumva natazaba nongotse ngaho kina turebe urangiye man ubera iki se ushobora gusheta senyisi ahita ndye 5,000 ese birashoboka se man nyamvira idagenda gasa ushobora gusheta 500 nkarya 1,000,000 n'igice buriya byashoboka ko wadya 1,000,000 n'igice washese 500 yo ayo make gusa ugasheta ngo 500 ngo ukarya 1,000,000 n'igice kandi nanjye ntabwo bishoboka kuko ndatsinze ibi ntibishoboka reka njye kubwira mama ase burakira kibaye iki niko shawari muravuga ibiki uzu ibintu mbonye bro beti ni ya mbere Man City irabinkoreye ubwo se cyo kiryabarezi nicyo gishyashya bro Man City ni ikipe idatsinda ikinye imicuni 10 yose idatsindwa ubwo se bro kuri kundaza mu cyungo ibyo bya Man City ni ibiki ugiye ko Man City ari ikipe yo mu Bwongereza ubwo se Man City igushimishije ute mu buhe buryo uzi ibiceri ndiye mwana kizayi 100,000 none ndiye 1,000,000 mwana wikikanga nawe wayajya noneho ko mfite 500 ubu nyasheteye narya ngaye mani rero ukuntu bigenda turamanze tukayashyira ku mwagenti maze ubundi tukabona gukina wamfashije tukajyana ku mwagenti tukayabitsa nanjye nkabona gukina kandi nawe waba bifitemo inyungu nyinshi cyane ngiye ubona mwanya ubu ngiye guserebura subwo mwana ugiye utanafashije kuhara nahabonye ibipeti 2 numvise bivuga yuko ngo ku bya beti ngo birenze wasanga byamfasha ase bundi nahamagaye mu beti umwe muri hariya umva se ngwino nkubwire ni ngewe se narebere kanza meze bite se sha meze sawa numvishije muvuga ibya beti nanjye wamfashije nka betinga ko mfite n'amafaranga hano urafite hano ngaha cyane ubwo rero byansaba yuko twajya kuyabitsa ku mwagenti kugira ngo ubone uko ujya ku betinga gusa biri bwarye mani okay narebe tugenda ziko kipe twashete bayihaye niko umutuku ni ibiki apu sinenze ko nende kumwe ni dajyo mu mutwe hasi ubwo wansobanuriye iki umutuku icyari bari gukina ari 11
bakuramo mwasigara ari 10 bahita babaha umutuku. None se icyo ngicyo nicyo mutuku? Yo baduhaye n'undi mutuku. Hayemi babahaye n'undi mutuku umeze nk'uw'ikawa. Wakibwa we ntago ari byo ndimo ndavuga. Ubwo se uri kuvuga ibiki? Ubu ngubu umutuku baduhaye wari 10 none hasigayemo 9. None se niba turya bari bwadusubiza amafaranga yawe? What? Mano si kuri ikigori wewe waba wariwe bakagusubiza amafaranga washese. Man, ariko numva ibyo kuribwa bitarimo rwose. Ya match irarangiye. Ikipe twashete bari bayitsinze igitego kimwe. Utabinkora bro. Utambwira yuko baturiye ari What? Numbwira yuko amafaranga yanjye bayariye. Nyine ubwo bayariye ihangane nta kundi nyine umuzungu araduhaye. Hey! Mbwira yuko bandiye kuko ndahita nkukubiti mu nsina z'insina z'ubuto. Numbwira yuko bandiriye amafaranga kuko ibintu nagukora n'Imana ibizi. Ihangane ariko ntago ari njyewe utumye uribwa. Hari urambwiye ngo bayariye. Yariye nyine kandi ntago ari bwagaruka. Hey! Hayemi temi bami. Bro, uzi ibyago muye nabyo. Ntabyo guteze. Aha, icyo ugiye kuvuga nakizi, ya mafaranga urayabuze. Baye nabyo. Erego ubwo ndabizi na bindi wayashyize. Wayahaye abakobwa ubu ngubu. Yakabaye ko umwana anuburiye ku manywa y'ihanga. Uvuze ngo iki? Bibaze ko umwana anuburiye ku manywa y'ihanga. Hey, igihe cyo kugera nawe gitubura gute bundi? Nuko ari wowe bitabayeho disi. Ageze gute kugira ngo uwo mwana gutubure? Ukuntu byatangiye yambwiye ngo njye kubitsa ngo ya mafaranga hariho maje kuma. Urumva? Maze kuyabitsa ngo turakina ngo numva ngo mu kanya gato ngo babahaye ngo umutuku nazi ngo ahita asubiramo ngo hashize n'iminota 2 yonyine ngo bamuhaye ngo ndi mutuku. Urumva? Narambiwe nzi yuko ari ibintu bita birangira ako kanya. Nongeye ndyamye numva ngo mate ngirarangiye. Nuko byagenze rero bandi. Ariko mbonye ibi bya beti sinarinzi yuko ariko bimeze. Erega n'ubundi wararindagiye gute ufata amafaranga angana kuri ukajyana muri beti? Ubwo se njyewe urabona nsa nk'akadahumeka ku buryo unyita ngo ndi umusazi. Nambara ngo kirinda amasazi. Ko bakuri ibintu bitanu kandi neza uko nguko wewe arayobya ahubwo. Ibyo bya bikomeye. Ndakubwira ngo rero ngaho urashaka muri beti kumana agahinda kawe. Iyo mbimenya n'ubundi nkareka kubetinga ari amafaranga nkareba ikintu nayakoresha cyangwa nkaguramo udutungo. Ariko ubungubu nanjye ubungubu muri uno mudugudu wacu ngiye kujya nirinda abantu babetinga kuko nta hantu bizangeza n'akantu na kamwe byakugezaho. Urabi inama isomo rekana ntigendere.